Kw'abatagize ikosa no kwibagirwa ikintu yazize. Izi nshuti zihindutse icyanze, urujijo rubaye uruvange. Kambaza uwamanze kuko bincanze, dore ndashaje. I'm sick and tired of these men. Why don't you kill me? I'ma lose people call me trash. Just know to hit me. That's why I'm a plastic, I'm waiting, but not dying. Ni what's going on? Niko mbona bose bakanuye amaso. Wakize muri ya so iteka mpora pana na daso. Nirwanyeho bikaze ariko noneho ubu ndananiwe. Benshi barakundahiriye kutajya ukora ibyo abantu bashatse. Abakurambere benshi bavuga ko iteka habaho icyo ushatse. None dore igendo w'amayeri nkomereye kurusha urutare. Kugusingiza no kukuramya ndabikora ariko bifata ubusa. Bamwe mu bo wahaye amatwi ntibumva ibyo mvuga, batubuza ubusa. Urukundo waturaze mu mitima yacu wasigaye mu busa. Ni nayo mpamvu ku matwi usanga benshi ibifu biri mu busa. Kuruhuru dukanama umaze iwacu zirarya zihuha, yeah. Zirarya zihuha zinga utwangushye, rekana n'umuwere wararutse. Cika rwambutse, zinduka kare inyoni ziravuze. Dore imihanda yaranyereye, n'aya mahirwe ntiyadusekeye. Ikinyoma baratwikiriye, ukuri kuranyagirwa ngo duse turape ntitubure imiya dusare. Shit! Bararana inyusi, dukubita inzu ibipfunsi, turwana no kuva hasi, ejo tuzabona intsinzi. Maniga zinga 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 utwangushye, maniga zinga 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 utwangushye. Byaranambabaje, byaranambabaje, byarananshapuje. Ntabwo ari njye wigize gutya, n'iminsi yandaburije. Byaranambabaje, byaranambabaje, byarananshapuje. Ntabwo ari njye wigize gutya, n'iminsi yandaburije. Nk'ubukampo bunkorera imiti yaraciye wifekicizi. Sinita kubi hazi iteka binkururiri nyatsi birema bisi mbwa nkomeza umutsi. Mfite aho ngana sincarashara, gutukwa ni nkangu ntibyambuza ibitotsi. Nasimbutse imitego y'abakatsi, abicanya, abagome n'abarozi. Uwiteka niwe wamaye inzozi kuzikabya zama n'ubushobozi. Ese urinde wowe, urinde ko mbona ururimi rwawe rutyaye, uvuga amateshwa ngo utsembure? Goliyati yari muremure, reka nze noneho nkuhanure. Dawidi wirubona ukuziye.